Rayon Sports hano, APRFC hano. Iminsi itandatu iri imbere iraza kuduha isura ya nyayo, nindu twari igikombe cyihe, nindu twari igikombe cyihe, nindu gira saison blanche, nindu twari ibikombe byombi. Rayon Sports na APRFC nkuko bihoze, nkuko bisanzwe iteka niyo makipe ahanganiye ibikombe byombi. Ndabikubwira muri ubu buryo kugira ngo ubyumve neza, ugomba kureba video yose ikarangira, nta segonda rigomba gucika. Nabasezeranyije ko ndaza kubabwira kuri aya makipe. Rayon Sports yaratsinze muri weekend, APRFC yaratsinze yaranganyije ku munsi w'ejo. Nababwiye ko ntigeze bakorera ubusesenguzi, ngiye kubukora. Intsinzi ya Rayon Sports yo kwa gatandatu y'ingoma yari intsinzi ya gatanu ikurikiranya muri shampiyona. Rayon Sports irimo irabona. APRFC imikino ibiheruka ntabwo yatsinze kubera ko yanganyije na Gasogi United mu gikombe cy'amahoro busa ku busa. APRFC yari yakiriye Gasogi muri weekend. APRFC yari yasuye Bugesera ananiwe gutsinda kuri APRFC kuri Thierry Froger. Nubwo ataratsindwa umukino muri sezo, ayo si amakuru meza habe na gato. Kubera iki? Kakoza Nkuriza Charles Kenis yakoze avuga ko yiteguye match ya APRFC bazakina ku munsi wo kwa gatatu n'umusibejo, umukino w'igikombe cy'amahoro, umukino ubanza banganyije ubusa ku busa. Kenis aravuga ngo inyota dufite yo gutsinda APRFC tukayisezerera yakamye ikivu. Inyota Gasogi ifite yo gusezera APRFC yakamye ikiyaga cya kivu. Abakunzi ba APRFC, uko mwabonye APRFC muri sezo, uko mubona Thierry Froger n'uburyo imikino nkingi itari ya shampiyona ayica amazi, ese mwizeye ko Gasogi itabaca mu cyuho ikabasezerera KNC akongera akabavugiraho amagambo, akabavugira w'ingarara, akabavugira w'inani na rimwe yabasezerera mu gikombe cy'amahoro? Ese murabyiteguye? Naributsa ko igikombe cy'intwari byaranze Police FC yaragitwaye, mbibutse ibatsinze. Nababwira mwe bakunze ba APRFC, yabatsinze ibitego biri kuri kimwe iragitwara. Ese mwiteguye gute uyu mukino wa Gasogi ku munsi wo kwa gatatu? Bisobanuye iki? Gasogi na APR baranganyije ubusa ku busa umukino ubanza, birumvikana ko APRFC kuko Gasogi itabashije kwitsindira igitego mu rugo, hari aka avantage ifite kuko igihe cyose banganya babonye ibitego APRFC yasezerera Gasogi, kuko Gasogi izaba iri ku kibuga cyayo. Of course ni kuri stade ya Kigali Nyamirambo, ariko Gasogi izaba yakiriye. Kuba APR itaratsinzwe igitego ku mukino ubanza na avantage kuri yo, banganyije ubusa ku busa, of course ni penalty shootouts. Ariko si Gasogi yatsinze Rayon Sports ejo bundi muri phase retour igitangira, ntabwo ya shocking APRFC, ntabwo ya upsetting ikayisezerera Gasogi. Ntabwo mutekereza ko bishoboye. Hanyuma rero bisobanuye iki ku bakunzi ba Rayon Sports? Nanone ntabwo ari amakuru meza kuba Gasogi yasezerera APRFC, ya makuru meza gusa igihe mwatwara igikombe cya shampiyona. Impamvu Rayon Sports idatwaye igikombe cya shampiyona, APR ntigere kuri finale, Rayon Sports yarisabwa gutwara igikombe cy'amahoro kugira ngo isohoke. Mu gihe iramutse ihuriye na APR kuri finale, guess what, uko byagenda kose Rayon Sports yabonye qualification. APR itwaye igikombe cya shampiyona igahurira na Rayon Sports kuri finale igikombe cy'amahoro, Rayon Sports yasohoka ntitatwara igikombe na kimwe. Bivuze ngo Gasogi gusezerera APR byari bisobanuye ko Police FC izahura na Gasogi muri kimwe cya kabiri kirangizwa, mu gihe Police yasezerera Police yakomeza donc bahura. Police FC ikaba yagera kuri finale igahura na Rayon Sports, ni match ikomeye cyane, amakipe yombi akomeye. Rayon Sports yabisabwa gutwara igikombe cy'amahoro kugira ngo isohoke. Aho so nshaka kugera hanyuma aho igikombe cy'amahoro nyine, nababwiye ko APRFC izakina ku wa gatatu, nibwo izakina n'ikipe ya Gasogi United kuri stade ya Kigali Pele i Nyamirambo. Urambaza ngo Rayon Sports izakina ryari umukino wo kwishyura? Rayon Sports irakina ejo, irakina n'ikipe ya Visio Football Club kuri stade ya Kigali Pele. Niyo match yonyine iri ejo ku wa kabiri, izindi match zose ziri ku munsi wo kwa gatatu. Nukubera iki Rayon Sports izakina ku wa kabiri imbere y'andi makipe? Nuko kwa gatanu Rayon Sports nibwo izakira ikipe ya Musanze Football Club. Mwibajije impamvu
umutoza Julien Mete shimira cyane buryo arimo kwitwara mu byukuri yaje Rayon Sports mu hebibi yesubije mu hebi byiza haratsindwa kubaye donc kuva yaza haratsindwa mu kino minota 90 Julien Mete arabizi ko nyuma yo gukina n'ikipe ya Etoile de l'Est kwa kabiri ubwo byabaye kwa gatandatu kwa kabiri agomba guhita akina n'ikipe ya Vision kikomba agomba gutwara ndetse kwa gatanu agahita akira ikipe ya Musanze FC muri champion murabyumva neza uburyo Rayon Sports ifite imikino myinshi yegeranye kwa gatandatu kwa kabiri kwa gatanu iyo ni iminsi itandatu imikino itatu Rayon Sports yaruhutse ku cyumweru iruhutse kwa mbere izakina ejo kwa kabiri izaruka kwa gatatu no kwa kane ikine kwa gatanu ni imikino myinshi kuri ikipe ya Rayon Sports ya Julien Mete umufaransa kuko afite squad ntoya cyane afite squad ntoya basimbura si benshi Rayon Sports atakaje abakinnyi benshi Simba asubiramo ariko arimo arabikora neza mu byukuri kurusha ukundi mutoza wese abikora arimo aratsinda muri izi condition attention umutoza urimo aragaragaza ko ari umutoza mwiza abakinnyi baramwishimiye ndimo naganira n'abakinnyi ba Rayon Sports bamwe na bamwe vestiaire umwuka umeze neza kurusha uko byari bimeze ku bwa Zerifani ndetse n'uyu mutoza Mohamed Wade abakinnyi ba Rayon Sports baryohewe sana ubwo ngeze muri champion kandi ubwo nagiye mwene munyegaju ntabwo njya ntinda bakona Rayon Sports izakira ekipi ya Musanze FC kwa gatanu kuri stade ya Kigali Pele ku matara saa 12 mwavuye mu kazi mushobora kuza gusupportinga ikipe yanyu kuko muzakina n'ikipe yitwa APR difference ari amanota 4 muzaza gushyigikira Rayon Sports kugira ngo itsinde Musanze hasigare muri imwe gusa inota rimwe gusa ibaze mutsinze Musanze Musanze nta mwataka ifite kindi kandi Musanze byabintu yakoraga bya kera ntikibikora ubwo abanya mupira murabyumva neza ibintu Musanze yakoraga kera ntabwo kibikora iyo ngeso yayicitseho ubu ngubu biraryo bimeze neza kandi iminota amaze gukora kugira ngo hagira precipitation kuri iminota myinshi na cyafite yose fisi ngurebe ku isaha wiraba ku isaha meze neza Rayon Sports ku matara yakiriye Musanze FC Musanze ntikunda kugora Rayon Sports cyane keretse iyo harimo agahige Rayon Sports yatsinda Musanze kuri ariya matara hagasigaramo inota rimwe gusa hagati ya Pele na Rayon Sports Rayon Sports ikararana iyo morale kwa gatanu nijoro no kwa gatandatu nijoro kugeza igihe APR kinye n'ikipe ya Mukura ihuye ku munsi wo ku cyumweru nibwo match zaba hey mbona tekereza Mukura Mukura El Professor itozwa na Professor Afamia Lotfi Afamia Lotfi n'umwana wo mu bashefu mu bategetsi bo mu gihugu cya Tunisia papa we ni umushefu n'umutware twari rwose umutware wo mu bunyabungu twari ukomeye cyane toza umuhanga ushobora gutsinda ikipe iyo ariyo yose n'ubwo takitike zamupfanye abakinnyi bazumve neza hari ugatsindwa mu kintu heruka yatsinzwe na Musanze nabwo mu kintu heruka ariko vuba hayatsinzwe na Musanze donc iminsi mike ishize ntabwo ndivuga avec précision ko hashize iminsi bafite ibintu byinshi hano ku buryo rimwe na rimwe nibagirwa abakunzi ba PRFC mwizeye ko muzamanuka ihuye mugatsindira yo Mukura ni tactique za Thierry Froge babyizeye ibaze ritabaye APR gatsindirwa ihuye hagasigaramo difference y'inota rimwe n'umwere gukirana cya Etoile de l'Est cyo kuri 28 championnat yaryoha ega ni mpamvu mwumva nahinze nahindaganye ndimo ndatogota mpamvu ni gusa ndifuza champion yuyushye ndifuza champion imeze nka Premier League babwira urutonde rwa Premier League mwumva abandi bantu uko bameze ibi nibyo nifuza hano mu Rwanda ntabwo nifuza ekipi twari igikombe mu kwa gatatu champion zarangira mu kwezi kwa kane oh yeah Premier League English Premier League Liverpool 57 Arsenal 55 Man City 53 nibi nifuza muri shampiyona y'u Rwanda niyo mpamvu umva nahinze rwose nta wundi mutima mubi nta rundi rwango Mukura hariya ku mbehe isimbi ry'ibwana mukare elite 3
Zuber, Jay Polly. Oh my God. Fisafana apera arimo kunkamera babaye cyane kwera uburyo arimo kwicira kare ubutega ariko mukura yabikora yatsinda aperi. Si hame ko ariko bigenda aperi FC ni ekipe ikomeye nijye hari ihanganiye mpoze ubundi ntacyo nitsinda ya manota ane agumemo ariko inangagije Rayon Sports yatsinze yasigara ari abiri. And that is fine. Nta kibazo ndashaka ko bigenda byegerana Rayon Sports ntitakaze aperu ifata ikome ubundi amakipe yegerana tubone icyo bita bato y'igikombe aperu nishaka izagitwara ejo mpamvu ariko nibura tugeze mu kwezi kwa gatanu abafana bakijya kuri stade abantu banjye inshuti za Renzo Info mwe ntabwo ari icyo mwifuza uwitwa Thierry Froger mutoza ikipe ya PLFC arimo aribaza ngo umunsi uwitwa Benjamin bamusezeragaho kuba bamukoreye ibirori bakamushimira n'abafana chairman wana bahinze cyane bakamuserebuza iwana baraserebuye ibintu birakomera cyane no hanze y'ikibuga iwana bakoze fete yo gusezera kuri Salomon Bienvenue Banga Benjamin akibaza ngo umukinnyi ujeje ubundi mu kwezi kwa munani akaba akinye igice cya sezo kimwe n'imikino mikeya nanone yakinnye ararusha agaciro nshuti inosa ko akajeste bamukoreye ko kumusezera kabereye mu kibuga akantu gato cyane hagati y'abakinnyi nawe kuki nshuti inosa batamushimiye ngo bamukorere fete iremereye cyane nka Benjamin mushobora kubyita udutiku nta kibazo njye naribi ariko ayo makuru arahari Thierry Froger ntabwo yishimiye uburyo basezeye uburyo ubuyobozi bwa PLFC bwasezeye kuri nshuti inosa atekereza ko bamurutishije Benjamin muri geste bamukoreye inyamara nshuti inosa amaze igihe kirekire akinira PLFC nshuti inosa amaze igihe muri ikipe amaze imyaka na nyagateke nubwo akiri muto ariko yakinnye akiri umwana muto cyane yahesheje ibikombe yatsinda ibitego byiza akiniye amavubi ari muri aperi ntabwo bamusezeye mu buryo buri proper ibyo nibyo Thierry Froger yitotombye asa n'uwijujuta rwose abwira abatoza bamwungirije namwe mu bayobozi ba PLFC nka team manager Ntazinda Eric ntabwo Thierry Froger yanyuzwe n'uburyo PLFC yasezeye kuri nshuti inosa atekereza ko bamurutishije uwitwa Salomon Banga Benjamin kubera iki rero ibyo bintu byabaye nshuti inosa gusezera agiye muri Amerika sava kipe yamusezeyeho nyine ku buryo busanzwe ntibabikabirize impamvu ubuyobozi bwa PLFC bwakabirije kugusezera kuri Benjamin ni uko yagiriye ikibazo n'abatoza kandi umutoza nawe akunda kwijujutira ubuyobozi bwa PLFC ko butamusapotinga butamuha amakuru donc ibintu bitameze neza ntabwo ubuyobozi bwa PLFC bubanye neza n'umutoza ndabisubiramo kubera ko n'ikimenyemenye dufite ibimenyetso umukinnyi witwa Suley Sanda yarasinye ubuyobozi bumusinyisha umutoza mukuru atabizi tubimubwira muri press conference ntabyo yari azi biramubabaza cyane niyo mpamvu match ikinwa Suley Sanda yicaye mu bafana hejuru muri esikariye niko byari bimeze ejo Bugesera nari mpari uwo mubano rero utameze neza niyo mpamvu umukinnyi umutoza wa PLFC Thierry Froger atiyumvamo agaragaje ko adakeneye ubuyobozi bwa PLFC bumusapotinga bwimazeyo ni n'ikimenyetso kigaragaza ko ni isezi igomba kurangira ibikombe byose yatwara Thierry Froger azatandukana na APR amasezerano narangira ntabwo azongezwa amasezerano uwo ni umwuka uri muri PLFC Thierry Froger yakora cyose muri sezo niyo yatwara ibikombe byombi double ntabwo azongerwa amasezerano kubera ko nta cyane waka n'ubuyobozi bw'ikipe ya APR Football Club uyu ni umufaransa nyine Thierry Froger ahanganiye cyane ku bikombe byombi n'umufaransa mugenzi we utoza ikipe ya Rayon uyu nguyu nta wundi akaba ari uwo bita Julien Mette ese mwe noneho hejuru ubusesenguzi inkoze iyo murebye abatoza bombi batoza amakipe b'abafaransa Julien Mette n'umufaransa ndetse na Thierry Froger mbona yinde mutoza
uri ku rwego rwiza cyane. Iki ni tano ya Thierry Froger. Murebe uko yitwaye nyine. Iki ni tano iheruka ya Julien Metz uko yitwaye adafite n'abakinnyi be mu by'ukuri b'ingenzi baragiye. Murebe uko yitwaye. Abenshi bemeza ko ku kintu cyo kumenyekana no kuba afite palmarès nziza donc kuba yaranyuze mu makipe menshi Thierry Froger ari hejuru. Ariko mu kumenya kwegeranya agakipe n'agaswadi ke akakabyaza umusaruro kabone niyo kaba ari gato Julien Metz toza Rayon Sports ari hejuru cyane. Ngo mugiye gutangira ngo Lorenzo ngo bogamira kuri Rayon ngo nuvuga neza APR mbavuga facts, I'm talking facts. Ariko nanjye harya nyine numva nyine nanjye nakabije nyine numva kenshi facts hari ukuntu nko muri iki gihe usanga nyine zibogamira kuri Rayon Sports. Iyo mpamvu wenda zumvikana nk'iziri biased ariko ntabwo ndi biased kuko nk'ibintu umutoza Julien Metz akoze kuva yafata Rayon Sports urabona ko vraiment arimo arabyaza resultat squad isa n'idashoboka. Ibaza ariko gukina match ufite Nsabimana Aimable ari kumwe na Master Mugisha François Master bari muri Axe Central tukituvugisha umutoza wakura win agakura insinzi ngoma afite yo squad n'abatoza bangahe niba APR yuzuye yose Thierry Froger adashobora gukura win ngo akura insinzi Bugesera yuzuye namba oma yagarutse tujye tuvugisha kuko abakunzi ba APR FC murabizi mukunda kumbwira amagambo mabi ikambabaza ariko nkinumira nkicekera havuga ni nkabiturumbye bikira Maria nkavuga ni igihe kizagera abakunzi ba APR FC nabo rwose bamenye ariko ntanubwo ari bose ari inshuti zanjye ariko hari igihe kizagera mumenye ukuri mumenye facts ntimukazajye muntuka muntukira ubusa kandi navuze facts iriya squad ya Rayon Sports umutoza wese wayibyaza umusaruro agatsinda match 5 zikurikiranya kandi namusanze yose afite amahirwe yo kwitsinda akagira n'amahirwe yo kuba yasezerera vision ubwo ejo turabanza turebe Gasogi na APR FC kandi sibi navuze birakomeye cyane arihenuye bikomeye cyane yo bikibaze umuyobozi boss wa radio yahagurutse ajya kwirikodingira iriya promo bro aya gaci yavuze ngo inyota dufitiye gusezerera APR yakamye ikivu